Ahantu uzayagaruza mbona nayo ndabona no kutubera ibindi bintu. Bimwe bya bindi babitubwiraga leta, isuri isuri amasaka soya, wagira ngo hari umuntu uziragira, wagira ngo hari umuntu uziragira. Amafaranga yanjye arimo arashya, ndimo ndahomba. Umugore wanshutse, ariko ngo tore hano hantu ibyana by'ina, ubu wasanga imwe ziragiye neza. Reba nkomeze imbere ariko. Stop, stop, stop. Hano ho bararagiye neza, bawumutsa, wagira ngo hano harimo inzira, inzira irava ikajya izindi mbona ko mu guhita nyica. Mama burenge nahita nyica. Ngizi Ishasha aha ngaha urava uhaza, nta kibazo kugira. Wowe niyo bamije agasinzira. Ile smoking. Niko mutaza mu murishe na hano. Guhita nyijyana kwa Limoni parankuza. Jesu. Ibisambo by'iki gihe se mwicira umuntu. Njye sha, njye ndakuze, nawe ndakuze. Muri kwifata nka nyirayo. Uragiye ni mwasi karyanye nyine. Ako boss, urajyana ihene yonsaga. Imana ishimwe, ndabona izanye n'akana, niyo mahirwe yawe. Ako boss, uri kunyita imbwa ku byanjye. Iyo nkoni wankubise ze bakagufunga nyine, cyaso kaze bahamagare muco urebe mugabanya akamenyero. Muco urahari se? Nari mfite ihene y'ishashi, oya, nabwo ifite n'umwana. Waza ukantwaza, ushobora gusohokana na madamu. Ngwino, irimo mfite umugongo rwose, ifite n'ikinure, hebuka sawa, ntukinde. Ngo ye umucoma. Ako boss, uri muzima? Mucoma se nitagisamagaye cyangwa siripari? Ye, hene yankunze, wampe yamenye ko ngiye kuyirya. Ndakurya, ndakunywera byeri, tugende. Boss, basi reka twumvikane, izo hene ni iza mama wa mama wacu. Urandeba se ahubwo gusa ko nahamagaye mucoma, mubwira asubirayo giseba ni ikosa naba nkora. Ese boss, turayibagira ariko irabahagama, irabahagama boss. Basi nayibagume n'amata. Ntabwo naguhamagaye kuko amagare y'abakire kuko ntabwo iyi nzu rero ntabwo yizanye, ni imitwe y'ihene n'amaguru ikino nayijyanye we. Boss, aho kugira ngo njyane ino hene. Basha. Stop, stop, stop. Muco watinze, genda kaburimbo. Muco, zana imishito shati hera. Ndaje, ariko imishito ndayizi. Kabosi, zawe ndakubonye. Kabosi, njye zawe ndakubonye. Uzi cya kibosi kimwe? Ndamuzi. Uzi ibintu kinkoreye? Zana yanjye kirazijyanye. Bana numvise ahamagara Mucoma. Mucoma aba ari umwarimu, aba ari veterineri, aba ari umuhinzi, ni iki? Aujourd'hui aussi, c'est. Ndabona bosi amamara ukamita. Bitewe ntacyo shara, igihe wasanga ari umuyobozi bahita bamubwira urwo muya narwo. Bosi, kumwe n'umuntu atakena ntabwo arizo wajyanye. Ese Muco, ugiye kubaga ihene zahe? Ngiye kubaga za hene za mugabo ufite amasambu turabita mu nzu. Yewe, uzi ko wasanga ari wanjyaniye izanjye. Umuvunameto wasanga ari wazijyanye. Uriya utara iriya hene itarimo udushito tubiri, uriya uzi ukarangura ingurube yose irandi, urabona ari iy'ubusa. Ariko mwana Muco, reka nkubwire, badupange deal. Uriya muvuna nyambi wino niwe wanjyaniye ihene, mwereke ugiye kuyibaga, dore kuguhemba ngaha. Bari kumpa 500. 500, ukanguha 800, tugende tuyicikishe wakire. Nutumara kuyicikisha leta nguha 500 byawe. Kiriya kintu nabonye gisa nk'igisambo. Cyane aziba kiriya. Kiriya cyane azirya, ubundi siriya ndabona atari imitsi y'abaturage kisasira. Hari umuntu wipevera ingurube Yego. yose. Rata tuzabura ubwenge. Hari akantu k'ishyuna uba ushyizemo, ntabwo aba ari sawa. Ni byose mana, ariko mwe dusiga tunamwica, tumwice. Barayinyatse uburanza, ariko bunini naho ubutaha twagiye kurya akabenzi neza aje byana byari binyisha ko kugira ngo menye icyuma ndabihore barayijyana itahire hehe wenda bari bayimenye kanigendere nyine ndaje.